Guys, ni ba basani banyu bagarutse kuri Gare Star Live, Inimi BTV. Turabaha nari twazanye hano umukobwa wacu witwa Dativa, twe twaramubuze tu. Baravuga gute ku bafana bacu batureba? Turababwira ni ukubasuhuza kandi turabakunda. Nari Turabakunda. mbakumbuye kandi cyane, nshimiye kongera kwicara hano nyine ndi kubaganiriza. Hi. Wari waragiye warabuze, twari twarakubuze, abafana bacu bari barakubuze kuko baragukunda, uri byose, urabasetsa, wari ibintu byiza. Ahubwo se wari waragiye he ko dukeneye kubimenya muri kano kanya? Tugaragariza urukundo abakunzi bacu bakurikira ibintu byacu dukora. Ntabwo nari nagiye kure, nari mpari ariko ntabwo nari ndimo ndakora ibiganiro cyangwa se ngo nyine n'ibindi bisanzwe, nari mugiye mu yindi mirimo y'amaboko yanjye. Ubugambo bwacicanaga kuri TikTok ngo wari waragiye, ngo wabonye umubesto, gusa ubu kigaragara niyo mpamvu ngo wari waratwiriyeho tu, niko abafana bacu batubwiraga mu makomenti. None se umubesito yatuma mbiryaho? Oya, ntabwo bishoboka. Ndabona abana ryose zararyoshye, ubuzima bwarahindutse, byagenze neza. Support yanyu regara nayo yatuma umuntu amera neza. Rero natwe turabakunda, turakeneye ko mureba ibiganiro byacu, turakeneye ko mureba video zacu, musharinga video zacu, turiko tubaha ibintu byiza, tubakorera ibintu bimeze neza. Twagarukanye na Dativa, ni umukinnyi wacu kuko nawe arabakunda. Mwamubaza kuko aduha byose. Ndishimye kano kanya, mu by'ukuri murabona ko nishimye cyane, mbese aho umaze kugera ni ibintu binejeje cyane, ko burya ufite inzozi ukabona bimwe mu byo wapanze birimo birakunda, ni ikintu gishimisha cyane. Kuko abafana bacu turabakunda kandi turakeneye ko mudufashe, mukadufasha mukatuzamura ino channel yacu, kuko ni mwebwe muyikurikira, ni mwe mureba ibintu biriho. Ubu natwe rero turagarutse dufite kime, tugarutse dutanga ibiganiro bimeze neza, mwadufasha mugakurikira tukabaha fresh.